Uze wumve. Iyi Kigali turimo iraryoshye, urihuje, uri Rusizi, muze duture natwe twaratuye we. Banyure hehe se? Kigali iraryoshye. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Birantonda mana yanjye, dore nibyo bimbuza rero gutembera. Ubundi ndajyaga mfata inzira nkitemberera ahangaha kugira ngo ndambure amaguru. None ntekereza ku gushyiramo ako kantu kenda kagushyuhira n'imyuka izamuka, ukavuga ntawe ukitemberera ngo harambure amaguru, ngo keretse apfutse umunwa ngo byombi n'amazuru. Iyo utekereje ibyo bintu. Buretse wowe uri mu biki? Ntabwo batubwiye ko tugomba guhana intera, ntabwo bigaragara hano. Subira mu mwanya wawe, subira mu mwanya wawe kandi wambare neza agapfukamunwa. Reba nk'ubu korona virusi igeze muri korari yacu, bamwe bajya mu kato abandi bakajya mu bitaro, kiliziya yacu bakayifunga kubera wowe umwe. No mu Papa, c'est quoi l'amour? C'est la lumière de la vie. Waouh! Et le mariage? C'est la facture d'électricité. Welcome to Wonderland, we've got it. Likey. Niyo gahunda mfite, niyo natangiranye, niyo nkigezeyo. Nta muntu ugomba gusaba, ugomba kugura. Niyo ntushaka turimbwa ndamubwira ntuzi kwitegereza nkigendera. Uri umukobwa wirirwa utendeka abasore ubakura ibyinyo, ntiwarigize dogiteri. Ubonye telefone wi baba we, amafaranga pa urayasa. Uri umukobwa uhangayika urya umugabo ufite umugore n'abana, uretse kubeshya ugira ngo ni uwo mugabo uriye, ahubwo uriye umugore we n'abana urabariye. Uzabazwa ubugingo bw'uwo mugore n'abo bana baburaye, ntiwubuyongobeza mu nda yawe. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Hari uciye ntago ari ahawe, ahawe ni hariya, hariya hari imirongo y'umweru. Ayi nunuwe, hano se hari nk'iramburiye ubaye. Abanyamahane twumvikane, hariya h'imirongo y'umweru niho hawe. Hariya hari imirongo y'umweru urahamaye? Niho uba ugomba guca, niho urahamaye. Ndahaguhaye niho hawe. Urakoze cyane ngo uhaye ibihogo. Yemu, umeze ute muhungu wanjye? Yawe ubu tuvugana ibyishimo biransaze. Bampaye ikibanza hano mu Korasi Kigali, nko nicaye rwose, ariko ni hatoya bambi, n'akanyana nikabyagiramo, ni hatoya cyane. Ariko ndabona nzashyiramo na ikondo. Hano i Kigali haba ikibazo cy'amazi, nzajya mbona n'ibyo bice. N'umuhungu w'umupolisi rwose arakimpaye, nanjye mpita muhereza ya bihogo yayindi kamwe amakana abiri ba. Araha. Ibibi nakorewe, icyo kibazo Imana ntizakimbaza pe, kuko mu gihe cyo gucira umuntu urubanza izajya ikubaza ibibi wakoze wowe ubwawe. Ibibi wakorewe ibyo bizabazwa ababikoze nabo. Ngizambaza ibibi nakoze nuko mbyumva. Bivuga ngo ibibi nakorewe, kuko abantu benshi banga guhinduka bagumya batekereza ku bibi bakorewe, kandi aho shitani nifatira abantu. Number 1. Uriya amafaranga nabajyana kuri banki, konti nkayigira bloke nkazanayibagirwa. Papa uriya nanjye imodoka nakujyana mu igaraje cyangwa ukamujyana mu kinamba. Papa uriya twatatu kubaga. Yesu we! Mwahita mumbaga. Ubwo se urumva waba usigaranye iki? Ubundi se mfite iki?